Yes, nk'uko mubibona rero, iyi ngiyi ni reverse nshyashya. Ngubu biri gukorwa, urava circulation ukaza ugahita ukora iyi reverse. Nk'uko mubibona rero, ugomba kuva hariya imbere ukazana imodoka. Urabona ko uyu nguyu ufite iyi modoka y'ubururu arayizana, ikibuno cy'imodoka cyamara kuringanira na ririya kona ureba rinini, hanyuma ugahita ukata yose nk'uko mubibona abikoze, ukagenda reverse, ukagenda ugaparikamo hariya hagati, warangiza ukagorora, ukavuza ihoni. Icyo gihe uba urangije iyi reverse. Tubibutsa ko reverse zo mu muhanda zose zakuweho, ubu ngubu zose ni ukuza ugakorera reverse mu kibuga. Tubibutsa ko gusa nanone iyi reverse yo ntago ikomeye cyane, kubera ko wemerewe gukora manœuvre imwe, ugakata ukaza imbere igihe ubona winjiye nabi, igihe ubona hirya yawe ibumoso hari umwanya muto udashobora kunyuzamo ikinyabiziga cyawe, wemerewe kujya imbere ugakora manœuvre imwe, hanyuma ugakomeza ukajya inyuma. Ngira ngo murabibona ko hariya rwose abonye ko yari yifunze, yarangiza akajya gukora ka manœuvre kamwe ko kujya imbere. Ikindi, ukora manœuvre hano haba hari igiti hano mubona, cyangwa se bahashyize ikona, na hano ibumoso haba hari ikindi, cyangwa se hari ikona. Icyo gihe ntabwo uba wemerewe kujya imbere ngo ubirenge. Aha so rero agiye kujya imbere gatoya, namara kubona habonetsemo umwanya ahagarare, ahita agorora volant. Murabibona nibyo akoze. Yes, ubu ngubu agiye kujya inyuma yagoroye nk'uko mubibona arabikoze, hanyuma agende yegere ririya kona ry'inyuma. Urabona ko ari gusubira inyuma yagoroye, ariko ari gutambika imodoka, arongera arayigoroye neza, agiye inyuma, ari kwegera ririya kona ry'inyuma y'imodoka. Ngira ngo wenda anyujije mu kirahure neza urabona hari kona riri inyuma iriya, ashyizeho neza, aragoroye. Yes, amaze kugorora, arongeye arebye niba imodoka yagezemo. Imodoka rero icyo baba bashaka ni ukureba ko byibuze yarenze ano makona abiri y'imbere, hanyuma ugahita wongera ugasohora imodoka. Gusohora imodoka nabyo ni ikizamini, kuko urumva ahantu hari imbere amakona abiri uba ugomba gusohoka ku buryo utayagonga. Yes, murakoze cyane rero. Iyi ni Satya TV Official. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ciao ciao.